bagomeje kugenda bambaza ngo ese mu Rwanda hari ikigo gishobora kuba cyatanga inguzanyo y'ubucuruzi ariko akaba badasaba ingwate? Nibyo koko, muri ino video ngiye kukwereka ikigo ushobora kuba wakuramo amafaranga y'inguzanyo, bakaguha amafaranga y'inguzanyo kandi wowe nta ngwate ufite, ukagenda ugacuruza, ahasigaye amafaranga wamaze gucuruza ukaba wayazana nyuma. Ahangaha rero ndibuze kubwira icyo bisabwa kugira ngo ube wabona inguzanyo nta ngwate kandi uyabone mu kigo cyizewe cyemewe na leta y'u Rwanda cyitwa NUMIDA. Iki kigo cyavukiye muri Uganda ariko ubu ngubu cyamaje kuba cyashinga imizi ahangaha mu Rwanda. Barakubwira yuko ahangaha muri NUMIDA business, barakubwira ko ahangaha muri NUMIDA faster business, ahangaha barakubwira ko mu masaha 24 uba wabonye amafaranga yawe. Ni ukuvuga ngo abantu muze kubyumva neza, hari abantu njya mbwira video cyangwa se nkababwira amakuru ariko bakayumva bitandukanye. Oya, reka uyu munsi wa none ngusobanurire ukuntu ano mafaranga yo muri NUMIDA umuturage ayabona, kandi nkubwire ibintu byose bigenderwaho kugira ngo ube wabona aya mafaranga yo muri NUMIDA, ubundi ujye kuzamura ubucuruzi bwawe. Icya mbere, niba ushaka amafaranga ahangaha muri NUMIDA, ikintu cya mbere ugomba kumenya nuko muri NUMIDA batanga inguzanyo imara amasaha 24. Iyo mvuze imara amasaha 24 bivuze ngo niba usabye none ahangaha amafaranga ukayasaba uciye hano muri ino application ya NUMIDA, ikintu kibaho bo bahita bakubona. Ibyo byose ndibuze kuza kubikwereka, bahita bakubona bakaza gusura ubucuruzi bwawe. Iyo baje gusura ubucuruzi bwawe, iyo bahavuye mu masaha 24 nibwo ubona amafaranga. Ntago ubona amafaranga ukirimo gusaba ahangaha none ahangaha ukirimo kureba ino video, ahubwo wowe umaze gusaba bo baza gusura ubucuruzi bwawe kugira ngo barebe niba koko ubucuruzi bwawe bugenda kandi bamenye n'ahantu ukorera. Icyo gihe iyo bahavuye cyangwa se iyo baje kukureba mu masaha 24 bahita baguhereza inguzanyo yawe, bakayiguhereza kuri telefone yawe ya mobile money cyangwa Airtel money. Amafaranga wasabye bakayaguha kuri telefone bitarenze amasaha 24. Icyo ngicyo kirasobanutse. Ikindi cya kabiri, umuntu ushaka inguzanyo hano muri NUMIDA agomba kuba afite TIN number kandi ukaba umaze amezi ari hejuru ya6 ukora. Iki ngiki nacyo abantu bacyumve. Reka rero tube twakomeza mpite nkwereka ibyo ngibyo nibyo bintu by'ingenzi nagiye kubwira hano kuri NUMIDA kugira ngo utaza kuza kuba waza kubunyandikira umbwira ngo urabeshya, ngo ugire ute. Ibyo ngibyo niba bamaze kubyumva neza, reka dutangirane video nkwereka uburyo urafungura konti hano muri NUMIDA, ubundi hasigaye nkwereka ukuntu uri buze gusaba inguzanyo hano muri NUMIDA, ubundi hasigaye mpite nkwereka n'ahantu uri bukure ino application ya NUMIDA. Ibyo byose ndabikora hagati mu kiganiro, mbangira ngo abantu tugendane akantu ku kandi, hatagira umuntu ucikwa. Mu gihe tugiye gutangira subscribe, ubundi ukore no kunzogera, ubundi nushaka ujye muri comment unyandikiremo ikigo kindi wifuza ko nzakubwiraho, cyangwa se unyandikire ibindi bintu wumva ushaka ko nzavugaho ubutaha. Nkuko bisanzwe ni Tusode Baba, reka dutangire. Urabona ko yuko iyi nguzanyo ya NUMIDA ni faster business. Iyi nguzanyo yo muri NUMIDA imara amasaha 24. Umaze gusaba inguzanyo uhita ubona amafaranga kuri telefone yawe. Noneho ahangaha hasi rero ahangaha barazatubwira ati iyandikishe, cyangwa se ahangaha ukomeze ushyire konti turi buze kuri ubu ruhande. Ahangaha barakwereka ngo ikofi yawe igomba kuba irimo amafaranga. Reka dutandana naryo ibara ry'icyatsi cyangwa se ibara ry'ubururu. Ahangaha rero niba nsanzwe mfite konte, ahangaha ngiye ndibuze kuza noneho gupininga uburyo wiyandikisha. Ndaza kubishyira he muri description y'ikiganiro, urasangamo indi video ikwereka uburyo wiyandikisha. Reka hano tuhite dukomeza nkwereka kuri konti yanjye, tuhita twinjira nkwereka uko basaba inguzanyo hano muri NUMIDA. Kuko video yo kwiyandikisha cyangwa se video yo gufungura account nayo ndibuze kuza kuyishyira muri description y'ikiganiro. Shyira ahangaha
niturangiza turi buhite tuba twafungura gutya tube twatangira kuba twakwinjira muri akawunti yacu. Ahangaha rero nituza kwinjiramo hano, ahangaha tuze kutubwira ngo ahangaha tube twakwinjira, ahangaha tuba twakwinjira, turashyiramo umubare wacu w'ibanga dusanzwe dukoresha, sibyo. Hariya nituma hano kuba twashyiramo amazina yacu, turibuze tuhite dukanda ahangaha. Urabona ahangaha harimo hano ibihugu, wowe urahita ukanda kuri aka kantu niko uri buhite ukandaho aka, noneho uhite usangamo harimo Kenya, harimo u Rwanda, harimo na Uganda. Twe turahita dukanda ku Rwanda, ubwo nawe bitewe n'ahantu nawe uri bukande aho ngaho uri. Ubundi hasigaye tuhite dushyiramo hano nimero yacu ya telefone. Urabona turahita hano duhera kuri 7 2 cyangwa 7 8 cyangwa 7 9 cyangwa 7 3, urahita hano ushyiramo nimero yawe ukoresha, hano dushyiramo nimero zacu dukoresha. Urabona yuko ahangaha noneho bagiye kwita hano baduha agakode. Ahangaha agakode bagiye kuduhereza turakabona kuri telefone yacu, ubundi tuhite tuba twagashyiramo hano, urahita tugashyiramo hano. Okay, ni code verification, turayirindiraho gake. Hari abantu benshi cyane bagera hano code ikanga kuza, tubanze turebe neza. Ahangaha rero, ahangaha numara kubona code itarimo kuza, urahita ukanda kuri aka kantu, murareba, urahita ukanda kuri aka kantu kugira ngo bagusendere code, tugakandeho noneho ubundi code bayiduhe. Urabona tukimara kugakandaho, ahangaha amasegonda arahita atangira kugenda. Iyi code hejuru bayiduhaye, iriya code hejuru bayiduhaye, noneho noneho tuyishyiramo. Okay, abantu bajyaga babura code, ngire ngo ndaberetse ahantu code iva. Code reka tuyishyiremo, ni 500. Okay, dushyiremo code 9. Dore ubu ngubu hano code tuba tumaze kuyishyiramo, noneho tujye dukanda hano next. Okay, dukanda next. Ubu ngubu turimo kwinjira hehe, hano muri Nomida. Naberetse uburyo winjiramo, ariko ndibuze kuza kuba nashyiramo video y'uburyo wiyandikisha nanone, wenda ku bantu baba babona birimo kwihuta. Noneho ahangaha rero, ahangaha urabona ko ahangaha tugeze ahangaha hano bahita batubwira ngo nidushyiremo nyine ijambo banga nyine rirakomeye tugiye gushyiramo. Aha reka dushyiremo hano ijambo banga, kambanze mveho. Yes, urabona ko ahangaha tumaje hano gushyiramo ijambo ryacu banga. Ni ijambo rigizwe n'imibare 4, niyo bagusaba, kandi ugashyiramo imibare uzajya wibuka. Tukanda hano next. Okay, mwibutsa ko niba tugeranye kuri uno munota tukiri kumwe, kora subscribe, ubundi asigaye ukore n'inzogera kugira ngo utazajya ucikwa ibiganiro byose ngenda ncisha ahangaha kuri ino chain ya Tosodeba. Urabona ko ahangaha baratubwira ko igishoro cy'ubucuruzi bwawe mu masaha atarenze 28 rwose ahangaha uhita uba wabona amafaranga yawe. Rero reka dukomeze kugira ngo tube twagera kuri iki gishoro cy'ubucuruzi bwacu. Gushyiramo code yacu nk'uko nari nabibaberetse yuko tugiye gushyiramo code yacu. Urabona ahangaha baratubwira ngo shyiramo umubare w'ibanga wawe PIN kugira ngo ubashe kwinjira kuri konti yawe. Noneho dushyiramo umubare wacu w'ibanga. Nitumara gushyiramo hano umubare wacu w'ibanga, turi butegerezeho gatoya bibanze birodinge, ubundi ahasigaye tuhite tuba twakomeza. Okay, noneho urabona ko ahangaha bahita tubwira noneho ngo nidushyiremo nimero yacu ya telefone, sibyo. Ahangaha tugiye hano kwita hano dushyiramo nimero yacu ya telefone. Ahangaha urahita hano ushyiramo nimero yawe ya telefone, noneho ibaruye mu mazina yawe, kubera yuko nongere mbwire abandi bantu aka kantu tugezeho ahangaha kuri iki gice. Ni ukuvuga ngo ahangaha impamvu bagusaba nimero ya telefone ibaruye mu mazina yawe, nuko kugira ngo baguhe inguzanyo bagendera ku buryo telefone yawe ikora, ku buryo telefone yawe simukadi yawe ya mobile money cyangwa ya Airtel money uburyo iperforming. Niba usanzwe kuri telefone hadacaho amafaranga menshi cyane, inguzanyo yawe iba ntoya. Niba hacaho amafaranga menshi nyine nk'umucuruzi, inguzanyo yawe iba nyinshi. Hari abantu bajya bibaza ngo abagenti bo bimeze bite. Abantu mukora ibintu by'ubwagenti, abagenti ba MTN, abagenti b'Irembo, abagenti
b'amabanke, namwe ndababwira yuko ahangaha niba ufite tini namba yuko ubona amafaranga y'inguzanyo ahangaha muri iki kigo cya Numida Rwanda, kuko batanga inguzanyo ku muntu wese ufite iyi tini namba. Niba ufite tini namba usoreraho cyangwa se tini namba nyine usanzwe ukoresha muri ibyo bintu byawe, ndakubwira yuko ahangaha ubona inguzanyo. Niba hari umuntu ugeze kumbaza arambwira ngo ngiye nkorera mu masoko, ngo ariko nyine ngo nkorera mu masoko, ngo ncuruza ibintu by'imyaka, ngo ncuruza ibintu by'imbuto, ngo ncuruza ibintu by'imboga, ngo ncuruza ibintu by'amatungo. So niba ufite tini namba imaze amezi 6 ikora, amafaranga urayahabwa. Icya mbere ugomba kumenya nuko ugomba kumenya ko mu byo ugomba kwitwararika, ugomba kuba nimero ushyiramo hano ari nimero ukoresha, nyine ari nimero ibaruye mu mazina yawe. Reka tube twakomeza ahangaha, ndabajyana gake gake mpaka tugeze aho turi bwake inguzanyo. Noneho rero niba wamaje kuba wagera ahangaha tumaje kugera, reka tubanze dusubire inyuma ho gatoya, ubundi mbereke ahantu muri buze kuba mwakura iyi application ya Numida ikora neza hano mu Rwanda, ikora neza cyane. Ahangaha rero uri buze muri Play Store cyangwa se muri App Store, uraza hano ahangaha Play Store cyangwa se muri App Store. Abantu bakoresha Android urakoresha Play Store, abakoresha iPhone muri bukoreshe App Store, ariko ushaka ushobora no kwinjira muri website wa#numidaLoanRwanda.com, ubundi ukahita wajya kuri link ya mbere, ubundi ukaba wagira ukaba wahita ufunguriramo konte. Nabwo birakunda gufungura konte muri website, ariko reka mbereke Numida izina ryayo neza kugira ngo Numida, okay, dore ni iyi bandikamo ijambo Numida Business Loan App. Ni iyi ngiyi ya mbere, ubuhite ugera kuri iyi ya mbere, ntihagire iyindi ufungura itari tuyifungure, ubundi mbereke isura yayo, ubundi ahasigaye mite mbabwira ikintu kigiye kuba cyakurikira. Ahangaha nifuje kuba nagenda nsobanurira abantu ibintu bimwe na bimwe biri hano muri Numida, mbasobanurira uburyo ikora, mbasobanurira n'icyo basaba kugira ngo babe baguha inguzanyo. Noneho ahangaha rero tugeze application ubwayo ni iyi ngiyi, uri buyisangeho aka karango k'ibaba, ubundi uhite uba wasanga ari iyi ngiyi neza cyane. Nuza ukaza hano hasi uraza uhasange iyi ngiyi, dufungure kugira ngo mbereke akarango kayo kemewe neza cyane, akarango kayo gakora neza cyane, ubundi ahasigaye mite mbabwira ibyo tugiye gukurikiza muri aka kanya. Okay, niba tugeranye kuri uno munota rwose, nyamuneka kora subscribe, ubundi ukore no kunzogera, ubundi ahasigaye ukomeze ugubwe neza kandi uryoherwe n'ibiganiro ndimo ngenda nkuhamura aka kanya. Ndabona karimo gutinda gufunguka, ariko zoom wenda byakunda, wenda uze kuzuminga video yawe, uri buze gusanga Numida ifite aka karango k'akababa kanditseho Numida rwose, ubundi ahasigaye wakwigira ube wakwiguriza amafaranga. Rero nongera kubwira abantu benshi cyane, ikintu ngiye kubabwira nuko ahangaha ngiye video ngiye kwihagarikira ahangaha. Ino video yari video yo kugira ngo nkwereke ikigo cy'imari gishobora kuba cyaguha inguzanyo, kaguha inguzanyo mu buryo bworoshye, mu buryo butarimo amananiza. Ni wowe niba umaze amezi 6 ukora kandi ukaba ufite tini namba, nagira ngo nkwereke yuko ino Numida ishobora kuba yabigufashamo. Noneho reka mbabwira ahantu muri bukure video y'ukuntu uri bubone uburyo ushobora kuba waguzamo amafaranga ahangaha muri Numida. No kuvuga ngo ahantu uri buze kuba wakura video ngiye kuyipininga hano muri description y'ikiganiro. Wowe uri bwinjire muri description y'ikiganiro, inyuma mu kiganiro uri buhite usanga video irimo, ndayandikaho bisobanutse. Wowe ukinjiramo urahita usangamo link, uhita ukanda kuri iyo link, urahita winjira muri Numida. Uburyo ushobora kwaka inguzanyo urahita ubisangamo aho ngaho. Ino video ya mbere, iyi ngiyi nari nkoze, yari video igira ngo ikwereke uburyo ushobora kuba wakwibonera inguzanyo mu masaha 24 ukajya kwagura ubucuruzi bwawe, ukajya kuba wazamura ibikorwa byawe muri rusange. Noneho video y'uko basaba inguzanyo nuko uri bumenye ibisabwamo aho hose urabisanga muri description y'ikiganiro ngiye kuyishyiramo video, urahita uyisangamo. Reka mbe nasoreza ahangaha.